mwamubaye inyuma niba mwari mumushyigikiye ni byiza niba kandi ari n'impanuro mushobora guha urubyiruko ndongera mbibatume mwe mwatuma urubyiruko kuri izi mbuga zanyu ko urubyiruko rugomba kwitwararika rukakora ibintu binyuranyije n'amategeko icyo amategeko abuza mu kireke icyo ategeka mu gikore murakoze mwese tuzagira umwanya wo kuganira ni ibintu bisanzwe twebwe ku ruhande rwacu turabyishimiye kandi mwabonye ko nawe yabisabaga urukiko kubitanga nagora ruvuze ko kana kabaye umwere ariko ushobora kuvuga ngo kubera impamvu izi nizi ashobora gukurikiranwa afunze cyangwa ashobora gukurikiranwa adafunze kuba rwemeje rero ko yakurikiranwa adafunze birashimishe mwumvishe ko nawe yari afite imishinga amashuri abantu yigishaga turashimira ubutabera cyane turashimira ubutabera bukoze ikintu twebwe twasabaga kiradushimishije ku ruhande rwacu kijyanye n'amashuri bafashe icyemezo yuko atagomba kurenga imbibi urumva ku kintu kijyanye n'amashuri cyo kiri buze gushoboka cyangwa ari ntacyo gitwaye kuko twari twavuze ko n'ubundi arimo gukora stage kandi ishuri ryabo yari ryamwemerera ko stage yanayikorana hano mu Rwanda niyo mpamvu arimo no kwigisha n'abari abantu inanga barimo kubigisha mu buryo bwo kubigisha guhanga umurimo ariko arimo no gukora na stage abazajya bamukurikirana ku rwego rw'ishuri basajya baza bamusanganga kandi niyo bamubuza kugenda n'undi niyo bafite stage hanze ikingenzi burya no gukurikiranwa udafunze twebwe nicyo twifuzaga abende by'amashuri byakurikiranwa nyuma kandi ibi byemezo hari n'ubwo umuntu ashobora no gusaba nyuma wenda n'ibyo byose n'izo mezere bashyizeho zikavanwaho bikaba byagira ukundi bikorwa icyari kigamijwe no gukurikiranwa adafunze kandi n'ikimana urukiko ubutabera buduhaye turishimye cyane wagize umwanya wo kuganira n'umukiriya wawe mbere yuko hasomwa uru rubanza yakubwiraga iki wumvaga ubwo muherukana yari yakubwiye gute wumvaga feelings zimeze duherukana turimo kuburana nawe yari yarasabaga mwaramubonye ko yicaye akarira amarira ye n'Imana yarayumvishe urukiko rurayumvishe kandi mwumvishe ko urukiko rwamubaje ese mu gihe umaze hari ufunze hari isomo byaguhaye arya marira ubwayo afite icyo yarasobanuye ni isomo nyine ubu kandi n'urubyiruko nge nanabivuge mu izina rye urubyiruko ntiruzavuge ngo kana kagize gutya natwe reka tubikore imbere y'ubutabera n'imbere yanyu n'imbere y'abanyarwanda n'imbere y'ubuyobozi bw'u Rwanda ntazagira urubyiruko ruvuga ngo ikintu iki n'iki kukana kagikoze ngo nanjye nagikora ahubwo ibi bibera isomo urubyiruko rwose rubone yuko amategeko ari kuri buri wese ugarutse ku marira wenda yararize ababyeyi baramwumva ndetse n'Imana iramusubiza ariko ngiye ku rundi ruhande rwanjye ndagaruka ibanga ukoresha nirihe ku bantu bose ugenda uburanira bose batsindira imbere yabumvaga ko bitashobora ko bagirwa bere oya nabanga biriya bintu byose byari bikurikije amategeko n'ibyo urukiko rukoze bikurikije amategeko gusaba ikintu giteganywa n'amategeko akagitanga nta kindi ntabwo ari ibanga ni amategeko mbese nuko ibimenyetso byari bimeze ariko mboneyeho umwanya wo social media izi mukoresha zishobora kureka rubanda ariko mufata ibyemezo by'inkiko cyangwa ko imanza zagenze ngo mugiye kuzisesengura usanga bamwe manazisesengurana n'amarangamutima mujye mureka urukiko rubanze rufate icyemezo cyarwo wenda muvuge ku cyemezo cy'urukiko ariko kuvuga urukiko rutaraca urubanza ngo ari amarira agombaga kuyarera kera ngo bazamwongera indi minsi 30 mujye mubona yuko mujye muvuga ibyo wenda ibyamaze kuba ariko mwe kujya mu mwanya w'urukiko hari ibyo yari yakoze kuri social media cyangwa se ibyo urukiko rwamushinje nubwo hano bavuze ko bidafite bitahawe agaciro kubera ko bitaburanyweho ariko none n'umukiriya wawe kandi umugira inama mu buryo bw'amategeko nize nama ugiye kumugira cyangwa se nize nama wamugire ku bijyanye na social media ikintu cyitwa social media nibyo namwe nahoze mbabwira ifo kuyimanaginga mukamenya ibyo mushyiraho nawe buri byari byose abonye isomo kandi mwarabibonye ko yaribonye namwe ubwanyu mwarabibonye ko yaribonye gupfa kubona akantu ukandika utanabonye ingaruka gashobora gutera muri rubanda ntabwo ari byiza buriya tuzagira umwanya wo kuganira amenye uburyo azajya ajera imbuga ze nkoranyambaga amenye uko azandikaho amenye ibyo yandika murakoze ndumva nta kindi ubu ikigiye gukurikiraho warumbajije ikigiye gukurikiraho ubu ngubu urukiko hari igikorwa ruri bukore igororero rikabibona ko umuntu yarekuwe akarara atashye ndumva ashobora kurara atashye kubera ko haracyarika ntabwo ari icyaha kimesheje ishema cyangwa se naba narakanguriye abandi bijyanye n'ibihe nanyuragamo ndetse
n'ibibazo nanyuzemo nibyo yenda byatumye ntangira gukoresha ikiyobyabwenge, ariko nari maze igihe narabiretse kugikoresha, cyane ko nari natangiye kuvugana n'abatherapist cyangwa se abamfasha mu buryo bw'imyumvire, ndetse muri iyi minsi 40 nkaba ntarabonye uburyo bwo kuvugana nabo kugira ngo bimfashe urwo rugendo rwo kubireka burundu. Ikijyanye n'itangazo nk'uko mwabibonye, nabivuze ko ari agace cyangwa se ari screenshot yafashwe, ndetse banabivuga mu rubanza, ntabwo nibuka igihe screenshot yagiriweho, ariko nk'uko mu masomo nakoze iyo muri fashion design harimo ubumenyi cyangwa se n'ubushakashatsi nakoraga ku ndodo cyangwa se ibitambaro dukoresha, harimo ibituruka ku ndodo z'amataba atandukanye. Nubwo nabivuze cannabis ifite ibice bitandukanye, ndetse nakoresheje iyo nyandiko nk'uko nsanzwe mbigaragariza abakurikira, bitavuze ko natangiye koko cyangwa se n'abandi guhingurwa rumogi muri Nyungwe. Nakoresheje Nyungwe nk'izina mu buhanzi, ndetse n'ako gace ni kamwe mu bindi nagezagaho abantu bijyanye n'ubushakashatsi n'indi gukora. Ni itabi risanzwe nk'uko nabivuze, ni itabi rishobora guhingwa mu Rwanda, ntabwo nageze mvuga ko iryo tabi ari urumogi, kandi nta n'irindi tangazo nageze nshyiraho nk'uko bivuga ryo gukangurira urubyiruko. Ntaryo, kandi Nyungwe nk'uko tubizi ni ishyamba kimeza, ni ishyamba rya leta, nta muturage wemerewe kugiramo umurima. Ibyo nabikoreshaga mu nyandiko z'ubuhanzi nk'uko nyenda mvuga zimwe mu buhanzi n'ubugeni, nkakoresha yenda amagambo yisanisha n'u Rwanda, cyangwa se nari zimwe mu duce tw'u Rwanda kumva nabitranslatinze nkabindura mu Kinyarwanda.